Amahoro y'Imana mwe mukunda kandi mukurikira ibiganiro bya Nibyo Channel. Kuba bamaze gukora subscribe, ishimwe kuri mwe. Kuba batarayikora kandi, iki ni cyo gihe mwakomeza gusangiza abandi ibiganiro byatambutse. Ku batarabireba nabo, nicyo gihe kugira ngo umwanya ube uyu nguyu wo kubireba. Ni mu kiganiro Umuco n'Amateka. Kuri uyu munsi nifashishije igitabo cy'Ibirari by'Insigamigani, igice cya kabiri. Nabateguriye inkomoko y'umugani ugira uti: "Akebo kajya iwa Mugarura." Uyu mugani bawuciye babonye umuntu witwara neza, akayiturwa ineza kandi yagiranye imico myiza ye, nibwo bavuga ngo akebo kajya iwa Mugarura. Wakomotse kuri uwo nguwo Mugarura ku ngoma itazwi neza ikirari. Mugarura uwo yakuranye imico myiza cyane, akubitiraho n'ubukire muri byose, imyaka n'amatungo. Abantu baza kumucaho inshuro, akabereka ikibo cya Mugerwa w'umuhinzi. Umuhingiye yahingura, akamuha inshuro y'umuhinzi muri icyo kibo, hanyuma akamushyiriramo indi y'ubuntu. Abigenza atyo imyaka myinshi. N'uje kumusaba inka nawe akayimuha, ndetse byarimba akamuha n'indi ya kabiri. Bibaho kandi bishyira kera. Bukeye inshuti ze n'abana be baramukuba, bamubwira ko yangiza inka ze n'imyaka ye, bati: "Dore urimaraho ibintu ubyangiza, nihacaho iminsi uzasigara umeze ute? Ejo uzasanga rubanda bakunyega, ntawe ukureba n'irihumye." Mugarura yumva amagambo yabo, arabihorera, ntagire icyo abasubiza, ntihagire uwumva ururimi rwe. Bigenda bityo igihe kirekire. Bibaho biratinda, bishyize kera haza umuntu amugerageresha kumushuka, aramubwira ati: "Mugarura, ubuntu bwawe bwo gutanga utabaze rubanda turabwishimira, ariko nubwo tugushima bwose, ngewe ntacyo urampa. None nje kugusaba inka eshanu zo kubaga." Mugarura aramwemerera, amuha inka eshanu, arazijyana. Azigejeje iwe, aho kuzibaga arazorora, zirakunda, zirororoka, ziba amashyo atanu. Rubanda babibonye batyo, barega Mugarura ibwami ko yangiza ibintu, dore ko ubwo uwangizaga inka ze bavugaga ko amara inka z'umwami. Ibyo bituma umwami amugabiza rubanda, baramunyaga, ariko inka n'ibintu bye nta muntu wabigabanye, byatwawe na rubanda bose rubyigabagabanije. Nuko ibwami bategeka ko Mugarura atazahabwa umuriro, kuko yabaye umupfu mu bintu by'ibwami. Mugarura amaze kunyagwa, ahinduka umukene cyane, abura aho naba n'umugore we n'abana, agumya kuzerera. Hanyuma atunguka ku mugabo wigeze kumuhingira, akamuha inshuro ebyiri. Uwo mugabo amukubise amaso agira impuhwe, ava mu nzu ya kambere ayiha Mugarura, asigara mu nzu yo mu gikari. Mugarura amaze kubona inzu abamo, rubanda bamenya ko yabonye icumbi. Abo yagiriye neza batangira kujya bagenda ijoro bamushyira ibintu. Ubwo kugenda nijoro batinyaga ibwami. Uwo Mugarura yahaye inshuro ebyiri akaza nijoro akamusubiza inshuro, ndetse akabigira itetu. Mbese rubanda yagiriye neza bose baramuyoboka, bamuzanira amafunguro, bamwe mu twibo, abandi mu bitebo. Bigeze aho, abenshi yagiriye neza bajya kumuhakirwa ibwami ngo bamuhe umuriro. Ibwami baremera, bamuha inka y'umuriro. Mugarura amaze kubona umuriro, rubanda barishima. Noneho baza ku mugaragaro bamuzanira ibintu, ibyo kumushimira, bamwitura ineza yabagiriye. Bukeye wa mugabo wazaga kumushuka ngo amuhe inka eshanu zo kubaga, za zindi nyine yagezaga iwe akazorora, yumvise ko Mugarura yabonye umuriro, arishima cyane, arazinduka ajya kwa Mugarura, ajya aho acumbitse, aramubwira ati: "Mugarura, ngize amahirwe kuko wabonye umuriro. Za nka wampaga zo kubaga uko ari eshanu narazoroye, zabaye amashyo atanu. None ngaya amashyo atatu ndayaguhaye, nanjye ndasigarana abiri." Mugarura amushimana na rubanda, kandi rubanda bakomeza barahurura, bamuzanira amaturo y'inka n'imyaka. Abadafite imyaka myinshi bakamuzanira mu twibo, yubaka imitiba n'ibigega. Nuko Mugarura asubira kuba umukungu, ndetse arusha mbere, aratunga, aratunganirwa. Uko nguko rero rubanda bamuzaniraga ibintu bibuka uko yabagiriraga, nibyo byiswe ko akebo kajya iwa Mugarura. Ngayo nguko rero, iyi yari inkomoko y'umugani ugira uti: "Akebo kajya iwa Mugarura.". Ibigirwa mu kwitura ineza wagiriwe. Iyi ni Nibyo YouTube channel, ikiganiro cyari Umuco n'Amateka. Njye ndi MC Joseph Tuyishimire. Ndakomeza kubashishikariza gukurikira ibiganiro bya Nibyo YouTube channel byatambutse mu byo mutakurikiye. Abakoze subscribe ndabashimira, abatarayikora kandi niko kanya ari nako mukomeza gusangiza abandi ibiganiro byacu. Mugire amahoro n'ubuzima buzima.